turabasuhuje nanone ni Mukire TV nk'ibisanzwe nge nitwa Mr. Sam. Mukire TV tubagezaho ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye ariko byose bigamije kubagira abaherwe, bigamije kubahindurira ubuzima. Please kora subscribe kuri Mukire TV kugira ngo byose ujye ubibonera ku gihe. Video y'uyu munsi twaguteguriye ibintu bigera kuri 7 bishobora kugaragaza ko uri gukoresha impano yawe cyangwa se ko ibintu uri gukora ari yo mpano yawe. Ikintu cya mbere kigaragaza ko ibintu uri gukora ari yo mpano yawe. Icya mbere ni gukora ikintu utiganye. Please, iyo urimo urakora impano yawe nta gukora ibintu uyiganye, wenda ushobora kubufatira amasomo ku bandi ariko please ntabwo ubigana 100%, wenda ushobora kugira nk'abantu icyitegererezo. Ikintu cya kabiri kigaragaza ko impano uri gukora ari iyawe cyangwa se ko impano urimo ari iyawe koko. Kudahindurwa n'ibihe, please. Iyo ikintu ari impano yawe ntabwo abantu baguca intege ngo wemere kukivamo. Urihangana, ibibazo bikaza, ibindi bikavaho, ariko ugakomeza ugahatana. Ikintu cya gatatu kigaragaza ko impano urimo ari iyawe, kugira imishinga ihagije izakugeza ku bukire. Please, iyo ukora ikintu cyawe koko ubona imishinga myinshi igiye itandukanye, mu by'ukuri ugenda ukura mu mitekerereze, uba ugenda ubitekerezaho cyane, ugenda wunguka ubumenyi bwinshi bugiye butandukanye, ukagira imisingi mbese myinshi ihagije ahantu henshi ushobora kuba wakura amafaranga. Ikintu cya kane kubwira ko impano urimo gukoresha ari iyawe ni ukumenya gukoresha amafaranga yawe neza. Iyo uri mu kintu cy'impano yawe ntabwo amafaranga uyafata ukubonye, uzi uko yagiye akuvuna, uzi ukuntu bigenda bikurushya kugira ngo uyagereho. Niyo mpamvu utabona n'imbaraga zo kuba wayakoresha mu buryo butari bwo. Ikindi kintu gikurikiyeho cyakubwira impano yawe ko ari ya nyayo koko, gushobora kurinda ibyo wagezeho. Iyo uri gukora ikintu cy'impano yawe ntabwo ushobora kuba wasesagura ibintu byose ushaka kubyongera. Ibyo wagezeho ntabwo wemera ko bigucika, wenda bishobora kugucika kubw'impanuka cyangwa se kubw'ibiza byakwiririye, ariko ntabwo ubisesagura ngo bibe byagucika wabigizemo uruhare. Ikindi kintu gikurikiyeho gishobora kukwereka ko impano urimo gukoresha ari iyawe, kumenya gushora amafaranga mu bintu byunguka. Uratekereza kubera ya mpano yawe ugashora amafaranga ahantu hazatuma ya mafaranga yawe abasha kubyara andi. Ikintu cyo gishobora kukwereka ko impano urimo urakoresha ari iyawe koko. Ikintu cya karindwi ari nicyo cya nyuma kigaragaza impano ufite, uzatangira kubona izindi nzira nyinshi zishobora kubyara amafaranga. Iyo urimo urakoresha impano yawe ugenda uzamuka gahoro gahoro, ubona inzira nyinshi wakuramo amafaranga mu buryo bugiye butandukanye. Please kora subscribe kuri Mukire TV kubw'ibiganiro tugenda tubagezaho bigiye bitandukanye.
kugira ngo nawe uzabashe kwiteza imbere. Kora subscribe, sharinge, umenye impano yawe, tukubwira n'imishinga wakora nyuma yo kumenya impano yawe, wowe ujye ukurikira video zacu buri munsi. Ciao, ciao.